nkagenda nkaririmba ugasanga hari nk'umugabo wadekereje avuga ati uyu nguyu ngomba kumutahana akirangiza kuririmba kugira ngo ngiriza mbaraga zo gutega moto iyo aparitse imodoka yari yavuga ati ugomba kuyinjiramo ntibyabaga byoroshye bwa buryo bwanjye mfite bwo gukurura abakiriya none se kubera iki hagerikaho bya bindi byo kuryamana niba ari dona ngomba kubara valeur y'ibyo ngewe namukoreye niba nabimukoreye nkeneye kwa nyishyura amafaranga na nyishyura amafaranga nta kindi kiza ku ruhande. Dushimira abakurikira Isin TV twongeye twagarutse twongeye kubaha amakuru meza by'umwihariko twibanda kuba star ariko by'umwihariko baba barakoze ibintu byihariye cyangwa bafite ibikorwa basangiza abanyarwanda bikagira icyo bibamarira cyangwa bibungura. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu witwa Jane benshi baramuzi mu kuririmba karaoke ahantu hatandukanye mu gihugu. Turashaka mu mumenye aba sharing experience ye n'ibindi bitandukanye. Jane tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Ubundi Jane ni umuntu kimbere yuko twinjira mu bibazo na interview mu buryo burambuye. Jenny ni umuntu usanzwe, sinavuga ko ndi umuntu udasanzwe, ndi umu mama, mfite umwana w'umukobwa, hanyuma nkaba ndi umunyamakuru kazi, nkaba n'umuririmbyi kazi. Ndumva ari iyo identite yanjye mu buryo bworoheje. Uti umunyamakuru kazi ukaba n'umuhanzi. Umuririmbyi kazi ariko uranahanga uko byagenda kose ijwi urarikora. Oya burya hari ukuntu abantu bakunda kubyitiranya. Umuhanzi ni umuntu ufite ibihangano bye, akora indirimbo ye akajya muri studio akayisohora. Yego nanjye nigeze kuzikora ariko ntabwo ari wo mwuga wanjye. Umuhanzi rero oya ntabwo nemera abantu ko banyita umuhanzi kuko urumva byaza gutwikira bya bindi by'uko ndi umuririmbyi kazi kandi kuririmba nibyo nagize umwuga. Rero ari ukuririmba n'itangazamakuru niki cyaje mbere? Itangazamakuru navuga ko ariryo ryaje mbere mu kubigira umwuga ariko kuririmba byaje nkiri umwana muto byaje rwose mu gihe nanjye navuga ko ntibuka neza imyaka kuko igihe gifatika nibuka naririmbaga muri korale y'abana hari nari mfite imyaka nk'umunani irindwi nibwo natangiye kuririmba numva ko bindi mu cyo gihe nakorale nayihimbiraga indirimbo ndirimba ijwi rya mbere soprano ndi mu bayobora rwose uretse ko yari korale y'abarokore nza kuyivamo mvuye no mu idini hanyuma ntangiye secondaire niga muri college ndongera nsubira muri korale y'abadive ndirimbamo nanone imyaka mike nza kuva mu badive njya kwiga muri Saint André naho nari mfite groupe ndirimbamo byo ku ishuri ariko ubona ko byari bitangiye kubaho serious nabwo nakoze indirimbo bwa mbere niga muri Saint André hari na 2005 nza gukora indi ndirimbo ya kabiri 2008 icyo gihe ariko nari naramaze kwinjira noneho mu mwuga wo kuririmba n'itangazamakuru byose mbikorana nuko nza kubona yuko ari ngombwa kongera inzira mfata nkavuga nti ibyo byose ni ibintu byinshi nkora nubwo mvuga ibyo ngibyo ariko hari n'utundi ngenda nkora ku ruhande ariko nkavuga nti ibyo byose hari ibyo ngomba kugira principal bikaba ari byo biyobora ubuzima bwanjye nkaba ari byo mpumwanya uhagije muri bibiri rero n'umunani nibwo navuze nti nkurikiye inzira nzaba umuririmbyi kazi mbe n'umunyamakuru kazi. Uvuga muri 2008 nibwo kuririmba byatangiye nk'umwuga hanyuma mu itangazamakuru ngenda bize ariko turashaka kubisharinga abadukurikiye ni hehe watangiriye ukomereza he uyu munsi ugeze he? Mu itangazamakuru natangiriye kuri radio yitwaga Umucyo ariko menya n'ubungubu igihari Umucyo Community Radio nakoragaho ariko kwa kundi umuntu akora ama publicite uturaka tworoheje hanyuma ndangije nkirangiza kwiga secondaire nibwo natangiye gukora kuri City Radio hari 2006-2007 hanyuma nza kuva kuri City Radio 2008 njya kuri Radio 10 nakoze kuri Radio 10 kuva 2008 kugera 2013 2013 mu kwezi kwa gatanu nibwo nasubitse akazi kuri Radio 10
ndasezera ariko nuko nari ntwite inda itangiye kungwa nabi mbona ko karakazi katoroshye pe gasaba imbaraga gasaba ntashobora kubifatanya ndavuga reka banze ngende mbyare ndere umwana nzongera ngaruke ubwo rero 2013 nabaye nkubihagaritse mbisubiramo 2010 ndumva na gatanu hari tangira no 2014 irangira na nagiye kuri Lemigo TV nkajya nkoraho ariko gake gake mbese kugira ngo nsubire muri ritme y'abafunctionnaire y'abantu bakora bava mu rugo kwa bakagenda nuko naragiye nkoraho nza kuva kuri Lemigo TV njya gutangiza radio Royal FM nyimaraho umwaka 2016 njya kuri Kiss FM n'ubu niho nkiri uretse ko nkora ni on off ntabwo ari contra ihoraho nkora rimwe na rimwe ariko ubu ndi gutangira gahunda y'ikiganiro kitwa Karaoke Club kizajya kinyura kuri televiziyo y'u Rwanda ubwo nzajya mbifatanya nibyo urebye ubu ngubu naho ngaho ndi ni ibintu byiza mu itangazamakuru rirambyemo twarijemo nyuma yawe nuko hari byinshi twakwigiye uko byagenda kose hanyuma reka tujye kuri kariyeri yo kuririmba karaoke niki cyatumye bigira umwuga wabonye ari ibintu byatunga umuntu as nk'umwuga ubishyura byiyegurira cyangwa mu by'ukuri mbitangira ntabwo numvaga uburyo bishobora kuba umwuga watunga umuntu ntabwo numvaga ukuntu byaba seriye ni kwa kundi impano igukurikirana ikagufata uretse n'itangazamakuru naryo buriya narigiyemo nka kwa kundi nyine impano igenda ku muntu kuko ubundi njyewe muri secondaire nari narize science numvaga yuko ibyo aribyo byose nari narize maths physique urumva numvaga urumva rero muri maths physique ariko hari burya abantu baba babonye kare nk'abantu twiganaga ndabyibuka rwose n'abarimu hari igihe babimbwiraga bakambwira bati wowe warayobye nkumva birambabaje nkavuga ariko ko kuniga ngatsinda kandi ndebye nize mu bihe bikomeye nari mfite ibibazo byinshi biri personnel byo muri famille ariko nkiga imibare ngatsinda ku buryo nabonye na bourse ariko nkibaza impamvu umwarimu yambwira ngo narayobye kubera iki nabaga nagendanaga n'abariterere kuko muri Saint André habagamo lettre nagendaga uturoma nkaba ndi gusoma umva icyo gihe narasomye icyo gihe boretswe niga n'igitwe nasomye cyane ariko nakundaga gusoma ibitabo sinsoma ibyo ni bya science birimo imibare ariko nkisomera maroma ziya za nude ziza Daniel Steele abandi simbibuka neza ariko ni byinshi cyane nagiye nsoma noneho umwarimu yambona na roma akambwira ati ariko kuki utiga muri lettre gusa njye nkavuga rero muri lettre mba mbona kwiga rwose lettre ntabwo ari ibintu bifatika nashakaga ibintu bicarenjinga ubwonko bwanjye nuko noneho ndangije secondaire numva itangazo kuri City Radio ngo barashaka akazi barashaka abanyamakuru ndavuga ariko bajya gukora ikizami kuko na mbere kubera urumva 2005 nagiye muri studio aho na studio aho bafatira indirimbo ko nibimeze mikoro bakoresha ni imwe setting mbese ukuntu haba hameze ubona environment ari imwe pe bijya kumera kimwe ku buryo rero mikoro nari imaze gusa n'uyimenyera noneho hari n'igihe nagiyega nkuri biraka ahubwo nibutse ko muri Kiruru 9 production twari duturanye nakundaga kujyayo cyane kwa kunde abahanzi bajya kuri kwa Sly kwa kunde abahanzi baririmba buriya n'abahanzi benshi nagiye ma amajwi byabyo bita ku backing nakundaga gukora ibyo biraka haboneka n'ama publicité nkayakora ubwo rero urumva n'amaze avuga ko umunyamakuru nuko nari mbizi urumva uretse ko nyine ntabikoraga nk'umwuga niri byabaga rimwe na rimwe hanyuma rero ngize numvise iryo tangazo njya gukora kwa kundi umuntu avuga n'ubundi ko twinjiye muri periode ya chômage urumva nzamara umwaka wose nshomye wagenda nkikorera arije nawe mbonye akazi ka vacances nuko nabyumvaga pe ko ari akazi ka vacances ndagiye nkose ikizame ndatsinze umva kubera kwa kundi nabikoraga nyine for fun nanakoranye n'abantu ndabyibuka bari barangije stage kuri City Radio bigaga muri Seko bizitangazamakuru bakajya bavuga ibintu ngo 5W's nkavuga ni karabaye ibyo sinzi ibyari what ibyo sinari nzi ibyari byo ariko burya kuri radio ikintu cya mbere kiba gikenewe ni ijwi
kuko umuntu uteze amatwi radio ijwi n'iryo rimukurura bwa mbere uburyo umubwira ibyo bimukurura ubwo rero nibyo byambashije gutsinda kuko baduha nyine ibizamini bijyanye n'amajwi mbona mbyinjiyemo neza kuko ntago nari mfite ubwoba mvuga ngo none nimbura aka kazi ngo biragenda bite inumvaga ari ibintu byo kwishimisha for fun nuko barampamagara noneho ngira akarusho kuko muri Saint André twigaga computer kandi icyo gihe nibwo gukoresha computer byari byadutse sanga abandi twakompitingaga umva ntago bazi no gukandaho nge basanga iyo ndayimetriza cyane nzi gukoresha Word nzi gukoresha Excel baravuga bati bwo rero urumva afite yatu ariko maze kubona ko ndimo neza ndabwanditse sasa rero hari n'ikindi nibanaga ibintu by'itangaza makuru mbizi kuko bayise bambwira ngo nge kuvuga makuru ndafite se ndamenya ngenda bite umva nge ubwo wagira ngo banyigijeho nkana kuyasoma wagira ngo banyigijeho nkana kuko ubundi bafataga umukozi mucya kuko nabibonye nyuma abandi binjiyemo baduhaga umuntu mucya tukamumenyereza nk'icyumweru cyose ukajyana nawe muri studio ukamwigisha gusoma ukamwigisha ukuntu baparetinga kuko ntago bagiraga umutekinisiye ibintu byose n'umunyamakuru abyikoreraga njyewe ndabyibuka neza ko nagiye umunsi wa mbere ndasoma mu gitondo ndongera ndasoma saa sita cyakora amakuru nyine nibo bari bayateguye ndasoma nimugoroba ejo mu gitondo nagiye ngenyine nta muntu oya uwo munsi wa mbere hari hari umunyamakuru mu gitondo cya kabiri s'il te plaît nagiye ngenyine nta n'umudije bari ni wenda niko namwita umudije urumva hita mbyikoresha ngenyine noneho ariko kubera ko buri gihe nayifataga amahirwe nagize ntago nari nakamenya imbaraga za radio ntago nari consciente ngo ntekereze ngo mvuge ngo ijwi ryanjye riri kugera kure hangana iki riri kumva na bande si ibintu mvuga biriseriye ku buryo bungana iki ntago ibyo byose nabitekerezaga nari mfite impapuro imbere yanjye nari gupanika ugasanga ntangiye gutitira sasa none nasomaga neza nyine bisanzwe ku buryo icyumweru cya mbere nari namaze guhitinga bavuga ati hari umukobwa noneho nanabwo ari abakobwa benshi bari bari mu itangazamakuru hari umukobwa witwa Jane ukora kuri City Radio bumva ko ndi umuntu mukuru kandi icyo gihe narakana pe ariko ariko ufite ijwi ryiza nuko noneho batangira rero kunyigisha ibya teori rwose nabyize nkora ngenda mbimenya buhoro buhoro umwaka wenda kurangira mba mbonye bourse ndabyibuka boss yararakaye cyane ko we ntago nanubwo yari abizi yumvise ndi guselebra ngo nabonye bourse icyo gihe nari nabonye kwiga electronics and telecommunications nibwo yamenye ko ntari umunya yari Tumba College of Technology nibwo yamenye ko ntari umunyamakuru professionnel arambwira ngo ugira amahirwe cyane ngo iyo mbimenya mbere ngo ntago nari kuguha akazi ngo ariko nyine urumva nari narafatishije noneho maze no kubimenya ku buryo ntacyo yari kurenzaho so nkomeza gutyo ndagenda ni Gitumba kubera ukuntu hari kure noneho n'ibyago nagize muri ayo mezi ya twari dutegereje kwiga ni nabwo mama yitabye Imana kuko ni nkaho ariwe twari turi kumwe undeberera mba ntangerera ubuzima noneho bwo kwireberera njyenyine kuko navutse njyenyine navutse ndi ikinege icyo gihe cyakora hari akana mu rugo twareraga k'imfubyi donc nari nibwo nari ngeze rero kuri maturity ndeba kujya njya gukora mpindura cyakora mva kuri City Radio njya kuri Radio DC ariko nyine n'umushahara usa n'uzamutseho gato ariko nabyo ntibyagira icyo bimfasha biba ngombwa yuko kwiga Itumba mbihagarika nize y'amezi ndumva ari atatu gusa maze kubihagarika ndakomeza ni konsantara ku mwuga w'itangazamakuru bigera 2008 ndakurangira nibwo namenye ko hari i Kigali bafunguye yitwaga Kicukiro College of Technology niyo yahindutse IPRC ndongera njya kwa applying ayo ngo nkomeze ya bourse yanjye nari na postponing ndiga nabwo umwaka urangiye mbona ko ntabwo ari ibintu byanjye kubw'amahirwe bihurirana n'uko perezida yaratanze bourse ku banyamakuru umwuga ndavuga nti aho nahereye inyobagurika kuko wa mwaka navuze nafashemo ibyemezo nkavuga ni ngiye gukurikira kuko ibyo mbona ko mfitemo impano bishimishije nkora kandi binanyinjiriza mbari nabyo metrizamo bihurana n'uko perezida yatanze izo bourse twishyuraga icya kabiri cya school fees muri kaminuza ndavuga ni aya ntabwo azananira kuyishyurira nkora imibare neza ndebayo nahembwaga kuko icyo gihe nari natangiye no kuririmba
nutundi turakanakoraga nko gutraduiza nk'ayo ma publicité nuko biramfasha niga muri CRMC ndiyishyurira ko nyine umwuga mba mukomeje ntyo nkora kuri radio DC kwa kundi nyine impano igende gukurikirana nateguraga makuru ndi kuririmba ibintu byose nibiri serie nka kwa kundi abantu baba batuje hore gutekereza cyane ngiye kugira ngo ubwonko bukore neza hahitaga haza makaririmba kandi kuririmba noneho umunsi umwe umuntu witwa Virgile twakoranaga nasigaye aba mu Faransa niwe wambwiye ati ko ati ufite impano rwose mva ikintu namubwiye namubwiye ni merci ariko se imari iki kumbwira ngo ufite impano kombande batere turiho nkabona rwose na na kintu kimwe yabimariye nuko abuya ni byiza nyine urakoze kumbwira ko mfite impano ariko biraho ntacyo mbibonamo ntacyo bimpinduye ambwiye ati ariko ni wowe ubishaka uramutse ubishatse wabigira umwuga ambwiye njyewe namaze gufata umwanzuro ko ntago nzajya muri studio ngo nkore indirimbo ngo mbigire umwuga ngo mvuge ngo ngiye gutegura konseri ngo mvuge ngo nsohoye album ntabwo rero numva ukuntu kubanza indirimbo nyinshi kubanza indimi bishobora kuba byambere impano ya neza imbere arambwira ati hari ibintu byitwa karaoke bajya baririmba mu Bufaransa kuko yajyagayo mu biruhuko arambwira ati rero ibyo bintu ushobora kubikora kandi bikagira icyo bikumarira nuko ndavuga nyuma wanyiri kuko babikora nta kibazo kuko yari afite akabari yari afite ahitwa Pasadena ikikondo ndabyuka icyo gihe nibwo yari anarunshinze night club aho yitwaga Atmosphere ahambwa anzanira DVD iriho karaoke niwe indirimbo nka 30 ndagenda ndazirepeta arambwira tuzagenda ubirebe muri computer yawe umbwire ko utabishobora ndabireba ndavuga se ibintu usoma indirimbo kandi nari nsanzwe nyizi nibyo byananira plus z'igifaransa n'icyongereza zivanze nuko mbizo ndirimbo ndazifashe ndabyuka muri launch nyine nibwo natangiye icyo gihe hari hariho na ba Miss Jojo ndumva na Rafiki hari nuko dukora launch ya club noneho nyuma yaho nkajya ngenda nkaririmba bisanzwe ariko kugira ngo ndirimbe hari umudamu nanone twakoranaga mu Margashe yari we ya noneho ibya karaoke yarabizi yabikoraga for fun ariko ubona ntaho ataniye n'abanyamwuga ko yari afite DVD iriho programme ikoreshwa muri karaoke ibintu byose ubona bizi niwe navuga ko nawe yagize ukuntu afasha kuboostinga kariyeri ampa indirimbo nyinshi cyane nyinshi n'ubu ngubu ndacyazifite iyo software arambwira ati uzagenda wirwara isi nuko mba mbigiyemo gutyo cyakora kwa Virgile naje kubihagarika ndabyibuka hafi 2010 cyangwa 2009 nibwo haje umunyakenyakazi waririmbaga nabaririmba karaoke ariko noneho kwa kundi bavuga ngo nta muhanuzi wabo uyevuze karaoke baravuga ati ni ibintu byadutse biturutse muri Kenya bahita bayoboka muri kwa kuyoboka ariko ngira amahirwe ko hari abantu bari barambonye ndirimba kwa Virgile bavuga ati ariko ibi bintu ko tubona bimeze nka bya bindi Jenny yakoraga nuko niwe wongeye barampamagara bati ariko tumaze gusobanukirwa ko bya bintu bishobora gukurura abantu nawe ngwino tuguha akazi nuko natangiye noneho nkajya ngenda nkavugana na nyiri akabari ngakora umugoroba umwe ngakorera aha ikindi gihe ngakorera ahandi kuva icyo gihe sinongeye kubihagarika bikora nk'umwuga kugeza uyu munsi kuko byo nta nubwo uribye na bihagaritse ngiye kubyara byari amezi nka 3 hari bya nyuma rwose ntago nabihagaritse igihe kinini ni kiruhuko jisto ni urugendo rutari rugufi umuntu yahita yibaza ngo ese ne bishobora gutunga umuntu bishobora kuguha amafaranga bimeze gute njye mbibwira abantu ntibabyumve neza ariko ugereranyije imyuga ibiri nkora kuririmba n'ubunyamakuru kuririmba nibyo byinjiza amafaranga menshi adafite aho uhuriye n'itangazamakuru kuko buriya itangazamakuru n'umwuga umuntu akora kubera passion kubera ko awukunze ariko ntiwavuga ngo ufite umushahara uri hejuru umushahara nyine ubuciriritse ukaba ari umwuga kubera wenda impact ugira ku bantu ushobora kuguhesha agaciro muri sosiyete ariko kubijyanye no kwinjiza amafaranga ntago ari menshi kuririmba muri karaoke rero na video reka mvuge kuririmba mu kabari n'umwuga winjiza amafaranga menshi ariko noneho ufite risque nyinshi abantu bafata nk'umwuga usuzuguritse ku buryo bisaba rero kuba rwose bien équipé kugira ngo umuntu ahangane n'intambara
z'uwo mwuga n'intambara zitoroshye ariko urumva intambara mbere no gukora mu kabari byonyine iyo mbwiye umuntu ngo nkora ndaririmba ahita avuga ati uririmba muri korali ni ntago ndirimba muri korali kuko yumva ko kuririmba ari kuririmba muri korali nge ndirimba mu kabari ukabona umuntu akanduye amaso ati uririmba mu kabari kuko urabona ubusanzwe ndi umuntu ukunda kuba niturije ndiba ntago wahita wumva ko ndi umuntu ushabutse ku buryo nakora mu kabari umuntu rero ntago yiyumvisha ukuntu personalite yanjye ihuye no gukora mu kabari nuko nasanzwe nzi nubwo yandirimba mu kabari ati kunzi ko kuririmba mu kabari ahita yumva ubusinzi ahita yumva ubusambanyi nibyo bintu bibiri biza imbere yivuze gukora mu kabari ariko nibyo bintu bibiri niyemeje guhangana nabyo kugira ngo bitazankurura kuko nanone ni ibintu bishobora guhita bikura umuntu kuri tere vuba cyane ntago winjiye muri ibyo bintu ko ari bibiri ntago ushobora kuramba mu mwuga wo kuririmba kandi nabonaga ko ni umwuga ushobora kuzantunga nkurikije aho ngeze nkurikije naho ngana n'icyerekezo mfite mbona ko ari umwuga nanone uzantunga ikindi gihe kitari gito uvuze kuri challenges ibintera guhita nshaka kubimenya urumva wa mugani ibitaramo byinshi cyangwa umubare munini w'ahantu ririmba ni mu tubari cyangwa mu mahoteli kandi abantu baba baje n'abantu bakeneye kwishima no kwishimisha ntago bijya bibaho ko ibyo bishwe wenda byashaho kwatakinga wenda ukidefanda ntago bijya bibaho bibaho pe bibaho ubu ntago bikiri byinshi ariko mu minsi ya mbere nibwo byari byinshi cyane kuko urumva nagombaga kujya aho nkorera nteze moto nimugoroba nagenda nkaririmba ugasanga hari umugabo wadekereje avuga ati uyu nguyu ngomba kumutahana akirangiza kuririmba kugira ngo ngire za mbaraga zo gutega moto yaparitse imodoka ye hari yavuga ati ugomba kuyinjiramo ntibyabaga byoroshye ariko nanone bisaba indi nivo y'ikinyabupfura no kuba nirinze cya kindi cya mbere kitwa ubusinzi kuba ntanywe kuba ndi soba kugira ngo mbashe guhangana na wa muntu wanyweye urumva mba ndi njyewe mba nshobora kwifatira ibyemezo ntago ari ukuvuga ngo nafashijwe n'inzoga ngo nkore ikintu ntari nateganyije mbere y'uko njya hariya kuririmba mba nsanzwe mbizi ko ari tere itoroshye mba mbizi ko ndi buhure na wa muntu waje kunywa kwishimisha ari bugere igihe agasinda urumva uko mbona uko mbona ndi umukobwa ubyina hari imbere noneho hari n'ukuntu nyine mba ngomba kubyina mu buryo buri nakwita buri sexy kugira ngo umuntu abashe kunezerwa kandi umupaka uri hagati y'ubwo buryo bwo gutandukanya umuntu gutandukanya ko nabikoze kugira ngo anezerwe ako kanya no kugira ngo nabikoze kugira ngo mukurure ni muto cyane ni wa wundi w'ukuntu ndi bumuvugishe nampamagara ati ndashaka yuko tuvugana ni byiza ariko ndashaka ko wicara ahangaha kugira ngo dusangire ntago bikunda kuko akazi kanjye nari mfite karangiye none se ko nshaka yuko uba sheri wanjye kumubwira mfite sheri cyangwa se nta gahunda mfite bisaba nyine ko mba ndi soba umva bisaba gucana ku maso ni urugamba rutoroshye ariko noneho amahirwe nagize ni wa mwuga wundi nabifatanyaga w'itangazamakuru kuba namubwira ngo ndi Jenny wa undi yumva kuri radio ahita yumva urwego ndiho rwo kuba serious ahita avuga ati uyu rero ntago yapfa kunyataka uko abonye yumva yuko kamem nubwo naje aho ngaho ariko hari ubundi buzima nsanzwe mfite kandi ngo asanzwe azi yuko hari dignite runaka hari ukwiyubaha runaka asanzwe wenda ntabwo yaba nzi ariko no kumva iryo zina gusa hari agaciro runaka asanzwe ariha kuba rero mbonye handi mu kabari akamenya ko ari wa wundi hari icyo byamfashaga gutuma nyine atanyataka cyane akavuga ati ibyo byose uyu nguyu uburenganzira bwe arabuzi ntago namuhohotera ntacyo wamushukisha urumva justement urumva ntacyo yabona nshukisha bigatuma rero avuga Imana ishimwe abanyataka babaye bakeya na wa wundi ubitinyutse ntago abishyiramo imbaraga nyinshi kuko ababona yuko uburyo yabigeraho ari buke nuko nyuma cyakora naje gusanga icyo kintu cya depressement ari ikintu nacyo kinshyira mu mutego cyane
ntangira kugenda oya mbere yuko ngagura nagendaga na taxi vuvakira hari igihe kinini cyane nateze taxi ariko nabyo nyine bikamfasha gukira izo ntambara nkamara gukora mpita niruka hari n'uwo inshuro nyinshi rwose narabikurikiranye wasangaga hari abantu bankurikira kugera ku muryango kugira ngo barebe ntashye gute ngiye he n'indu ntwaye urumva nuko bigatuma rero ngenda ngira izo ntambara gutyo no kuba nyine hari principe zanjye mfite kuko hari byinshi nari narabonye mu kabari kuko nabitangiye kera ariko hari igihe nageze nabyo ntangira gusa n'ucitse intege ariko ndavuga nti ni nko nyine izo ntambara zose noneho no kuba abagabo muri make okay nditwavugaho n'abagabo gusa kuko harimo n'abadamu basinduka bona ko basuzuguye umuntu pe kandi umuntu aho ava akagera nta muntu wanga kuba yaba yiyubashye nta muntu wanga icyubahiro kuba rero umuntu yaba wenda yamenaho nk'inzoga kandi ukabibona ko bikoretse ku bushake ari nko kunyanduranyaho kubera ko wenda abonye yuko umugabo bari kumwe yankunze akavuga ati aramutwaye tu ugasanga we niyo insecurity afite nkumva byonyine no kuba ambona nk'umuntu waje kumutwarira umugabo nabyo ni ikibazo ndavuga ariko kubera ikindi kiri muri opposition ariko nanone mbaze ngasanga agafaranga karimo ndavuga ni uhaguruka nkahangana nabyo kubera ikinatinya kandi kubishoboka nuko rero nizo ntambara nagiye nkahangana nazo kugeza ubu Jenny reka tujye kuri income cyangwa ku cyo winjije kubera karaoke karaoke ni iki yaguhaye biragoye kuvuga ngo iki kintu runaka nagihawe na karaoke gusa kuko nkuko nabivuze ni ibintu byinshi bitandukanye nkora ariko karaoke iza hejuru mu byinjiza ubwo rero mvuze muri rusange kireka mvuze wenda ibyo nagezeho muri rusange yego icyo navuga cya mbere ni ukuba narabashije kwiga aho ndahangaha kuba nitunze na nawe navuga ngo ni kanaka ntunze kandi ni imyaka myinshi rwose maze kuva mama yitaba Imana kuba warabashije kwiteza imbere ugakora iyo karaoke n'iryo tangazamakuru ko bifatanya bikagutunga nicyo twashakaga kugeraho kugira ngo n'urubyiruko bahari abantu benshi hari abakumvise bakiri bato ubu ngubu babaye abagabo ariko bashobora kuba batumva neza niba ibintu ukora umuntu yabikora agatera imbere n'iki tangazamakuru yari rigamije hanyuma rero abandi bagenzi bahari abakiri bato abakobwa se abasore bakora uyu mwuga wa karaoke kuri nimba mu tubari ni iki Jenny yababwira nk'umuntu uri experimente kubarusha icyo nababwira cya mbere ni ukugira principe kuko nabo barabizi kuko hariho duherutse kuganira mu minsi ishize ambwira ati ariko ubigenze ute twese dukora karaoke dukorera amafaranga ariko tubona aho utera imbere twebwe ntidutere imbere ambwira ariko burya biterwa n'intego umuntu yihaye ugomba kubanza ukamenya icyo ushaka kuba winjiza amafaranga ntabwo ari byo bivuga ko automatiquement ugiye gutera imbere uko uyakoresha kwa amafaranga wabonye yakoresha cyane cyane ko ntago buriya ari akazi wavuga ngo ni akazi gahoraho ushaka kuza ukavugana n'akabari uyu munsi nkaguha nti tugiye gukorana biba bisa naho ari kontra ihoraho ariko inyuma y'igihe runaka kitari na kinini ntago bijya bimara igihe kinini bakubwira bati kontra turayihagaritse wenda kubera impamvu z'ubukene kuko uzi ko akabari karaharwa kakaharwa ugasanga abantu bazaga bahururiye karaoke ntago bakiri benshi bisaba ko ujya mu kandi kabari kagezweho bihora bihinduka rero buri kanya hari igihe umuntu aba yari bukore wenda nk'uyu munsi urabona nkanga imvura iragwa bakavuga bati kubera klima nta bantu bari buze ntago uri bukore ibyo byose nuko icara ukabibara avuga nti niba nkoreye amafaranga uyu munsi ejo hari igihe nshobora kutazakora ukarya ubara nyine ngomba kurya mbara nkavuga nti ejo imvura nigwa nzarya iki ntabyibuka ariko ugasanga mugenzi wanjye wundi ukora mu kabari araje arakoze yibagiwe ko yari yaje gukora aricaye yicaranye n'aba bandi basohotse akazi kabo bagakoze ku manywa bakarangije bafite uburyo bakoze imibare bafite amafaranga yo kunywera bafite n'andi bazanywera ejo cyangwa se bafite umushahara uhoraho we amafaranga yakoreye iryo joro akayarangiza kandi noneho agataha mu gitondo agatanga saa yine za mu gitondo nzi neza ko hari benshi bakora umwuga wa karaoke ushobora guhamagara saa yine za mu gitondo umubwira uti nguhikira karunaka
n'usanga telefone yiriho berako yanyweye umva yabaye ibyatsi amafaranga yayamaze ariko n'ubuzima bw'abari kubwangiza kuko burya n'inzoga harukuna na hangover hari kunishegesha umubiri ubumeze nk'uri mu kazi urumva nayo masaha yose ubumaze wicaye uburi mu kazi rega nubwo uba wishimisha nubwo uburi kunywa ariko ni nkaho uburi mu kazi ibaze rero niba agize saa yine atarakanguka urumva nta kintu yabasha gukora ku mama niba ari buririmbe nimugoroba akaba afite ya hangover rya ijwi rye ntago riguma kwa kundi ashobora wenda kuririmba akagira amahirwe n'asarare ariko ibyo ntago yabikora umwaka umwe ibiri itatu ine azagera igihe rya jwi rigenda risarara buhoro buhoro umubiri ugenda ucika intege buhoro buhoro bimusabe ngo naba yaririmbye umugoroba wo kuwa kane azongere kuririmba ku cyumweru bimusaba iminsi ibiri ya recuperation kubera ko yakoresheje umubiri we cyane ni byiza rero kwibuka gutandukanya ko habaho icyo kigeragezo nk'iyo umuntu ari kuririmba akaririmba neza ugashimisha wa muntu uri kunywa arakubwira ati nkuguriye kamwe tubiri dutatu hari n'ufata ikesa akaza agahita atereka aho ngaho ukumva yuko utegetswe kuzinywa ntabwo utegetswe kuzinywa bashobora no kuzivunjamo amafaranga bashobora no kuzikubikira bakazaguzi gucururiza mbese ni ibyinshi ushobora gukora ntabwo mvuze ngo wenda bose bafate umwanzuro nkanjye ntibasomeho ariko ashobora kuvuga ati njyaya n'amasaha yanjye y'akazi niba ndi gukora nyine ndi gukora igihe nzaba nkari mu kazi nzawe akagira igihe cyo gukora n'igihe cyo kwishimisha akagira principe ze no kuzikomera ariko kibuka ikintu cyitwa saving burya kwizigamira ni ikintu cy'ingenzi cyane mu buzima kandi abantu nkatwe dukora nk'abanyabiraka biratugora kuko ubona amafaranga ukavuga ngo ejo nzabona ndi baravuga ngo nta mwana w'umufundi uburara kubera yuko yumva yuko isaha n'isaha ashobora kubona amafaranga yumva ko isaha n'isaha ashobora kubona amafaranga ariko ibihe bibi ntabwo umenya aho biturutse ushobora kurwara kandi urwaye ntabwo winjiza urumva rero nta assurance ibamo urumva ugomba no kuzirikana ko hari igihe uzarwara ugakenera n'amafaranga yo kwivuza ni byinshi cyane kugira ngo rero ubirambemo ni ukuzirikana ibyo bintu byose kandi ukibuka ko mu kuririmba ijwi ni ryo rya mbere kandi ijwi burya kuryitaho ni nko kwita ku mubiri wose ni ukurya neza ni ukuruhuka ni ukumenya kwirinda indwara zitandukanye kwita ku buzima bwawe muri rusange kandi ukurikije kondisiyo zo gukora mu kabari n'ibishuko bihari usanga ibishuko byinshi aho bijyana arahangiza ubuzima ku buryo rero urumva ntabwo waba ufite garanti yo kubirambamo uramutse utabyitayeho ikindi hari abo mbona batabifata nk'aho ari umwuga winjiza umutunzi ugasanga ari imbere y'umukiriya yibagiwe ko wa mukiriya yaje kwishimisha yananyweye niba umukiriya amubwiye nabi nawe akamusubiza ugasanga asuzuguye umukiriya nonese ntusuzugura umukiriya kandi ariwe ukubeshejeho ejo uzagaruka gute abipfuye ugasanga undi mukiriya araguterese yakumvishe ko ari we wenyine ubwo ndavuga nyine ku ruhande surtout rw'abakobwa ko ntabwo nzi wenda abahungu wenda nabo bahura n'ibyo bigerageza ariko si cyane hari ukuntu abagabo bafite iyo myumvire yuko umukobwa mwiza agomba kuba uwe kandi agomba kumwiharira kwa akagutereta nta nuko ari wowe undi ushaka gushyira mu rugo wenda ngo agutunge nubwo umwuga wawe ukora cyangwa ukawuhagarika ariko nibura ukaba ufite indi nzira nziza unyuzemo ni wa wundi ushaka kukurumbya gusa akumva yuko aho ngaho waje gukorera ugomba kureka bya bindi wari urimo ukazi ukamwicara iruhande akubwira tukorera ngahe ngo nyaguhe icyo gishuko abantu bakunda kukibamo ngo ayikorera ngo nyakwishyure utekereza ubwo yari kwishyura uwo munsi ariko se ejo azayakwishyura hanyuma se nanayakwishyura niba ari umwuga wawe ugushimishije ugutunze aza gutunga igihe kingana iki ntabwo bishobora urumva hari ibintu bitagereranywa ibyo bintu byose rero ni byiza kubitekerezaho kugira ngo nyine ubashe kuramba mu mwuga ibyo ariko nanubwo bireba abarimba gusa burya bireba n'abakora mu kabari burya abaseriva nabo bakunda guhura n'ibyo bishuko bikomeye cyane bakagira n'ikigeragezo cy'uko bahembwa amafaranga ari hasi bakagira ikigeragezo cy'uko usanga inshuro nyinshi ndavuga ariko muri utu tubari wenda duciriritse usanga abijemo kubera ko nta kindi abona mbese ibindi yabigerageje bikanga ubuzima bukanga akavuga ati reka nze kurwariza aha ugasanga rero aho bamujyanye naho ngaho agiye aho bose amujyanye naho ngaho agiye aho umukiriya amujyanye naho ngaho agiye bigatuma ahora azenguruka muri twa tubari ariko kandi ugasanga nubwo umwuga yawe urambamo ntakimumariye
ugasanga fende fena cyashe kwigiza kandi mu byukuri n'umwuga wakamutunze ariko byose bisaba nyine za principe n'imibare mu buzima byose n'imibare hanyuma Jane wenda dusubiye inyuma gatoya waranabyaye turashaka ko uduha ni nka gute bimera urumva wabyaye ukiri umukobwa uri muri rwanaho nungu wirwanaho warigize wararwanyura shikama ubigeraho urubaka uguri modoka uracyatera imbere umwana wawe igano heza nibindi bitandukanye ni gute wahanganye n'urugamba rwo kuba ubaye umufiemere kandi ugakomeza ubuzima ntucike intege icyabayeho burya ntago hari hajya bawe impanuka ariko ntago navuga ngo nabyaye ari impanuka icya mbere nuko banze ugateganya ubuzima bwawe buzagenda gute yari processus isanzwe nkuko umuntu wese akundana akagira igihe akavuga ati dushobora kubana dushobora no gupanga tukazabyarana nakundanye n'umuntu turabana turabyarana hanyuma ntitwashobokana turatandukana nsigara ndera umwana njyenyine nuko naje kuba muri position ya fiemere kurwana nabyo rero kuko burya iyo umuntu ari umudamu afite umwana ni inshingano zitoroshye kuko mba ngomba no kubera urugero umwana wanjye ariko no muri sosiyete hari benshi baba bampanze amaso akenshi bakunda gusuzugura umudamu rero umwana wenyine bumva yuko bishobora kuba wenda byaravuye mu kwiyandarika bumva yuko nubwo wenda byaba bitaravuye mu kwiyandarika ariko noneho ari wa muntu uri vulnerable ari wa muntu bashobora kubona mu buryo bworoshye gusuzugura mu buryo bworoshye gufatirana mu buryo bworoshye bumva ko ari wa muntu ushobora kuba akeneye ubufasha hari kurusha abandi ubwo niba hari nk'umugabo ushaka kubiprofitiramo akabyuririramo naravuze cyakora wenda uko nabyirutse nibyo byamfashije uko narezwe nibyo byamfashije kuko nzi neza yuko mu buzima muri ubu buzima iby'ubuntu burya ni bike cyane ubuzima hafi ya bwose usanga situation yose unyuramo haba mu kazi haba mu rugo usanga ibintu byose ari impanguye kuko niba ufite umukozi mu rugo ukurerera abana utamuhembye amafaranga amushimisha burya nawe ntuzakeke ko akurerera neza urumva kuvuga ngo utinye guhemba wa wundi ushaka amafaranga menshi kugira ngo akurerere neza buryo uba wibeshye mu buzima niba ugiye gutega imodoka tuvuge n'urugero uzatega twegerane kubera yuko ari ya make ariko urumva nyine ya mafaranga utanzeho n'impanga uhembese serivisi buri kintu cyose ariko n'umuntu uzagira uzaguvuga ngo aje kugufasha uzamenye ko inyuma yacyo hari kiba kibyihishe inyuma ni byiza kubanza ugatekereza ukareba kure ni igiki kibyihishe inyuma ukamenya ko mbere na mbere wowe n'icyo ufite cyo gutanga kugira ngo iyo serivisi uyibone njyewe icyo nakuze nzi ni uko mfite ubwonko mfite amaboko yanjye buri gihe mu bintu nicyo gishoro cya mbere mu buzima mu binkikije ngomba kureba nkavuga nti ahangaha ndashoramo iki kugira ngo mbashe kugiramo igihe nyungu niba umuntu runaka mukeneyeho iyo serivisi ngenda mumarira iki kugira ngo iyo serivisi ayime bishobora kuba ari amafaranga bishobora kuba ari ikindi runaka iyo ubashije kwishyira muri uwo mwanya nk'uko hari ikintu uri butange nawe kugira ngo hari icyo ubashe kubona biragufasha bigafasha ko umuntu atari bubashe kuguprofita bwa buryo bwanjye mfite bwo gukurura abakiriya none se kubera iki hagerekaho bya bindi byo kuryamana niba ari dona ngomba kubara valeur y'ibyo ngewe namukoreye niba nabimukoreye nkeneye ko anyishyura amafaranga nanyishyura amafaranga nta kindi kiza ku ruhande donc kwirinda ko umuntu yaguprofita cyane nibyo bituma ushobora kugira kuba uwuriwe kubasha kugira icyo wigezaho ariko nawe ntiwumve mu mutwe ko hari abantu uzaprofita cyane kuko niwumva ko hari abantu uzaprofita cyane haba hajemo n'ubuhemu kandi ibyo ntabwo bituma burya umuntu aramba mu buzima ubwo aribwo bwose mu kazi ako ariko kose mu mugo ari wo wose ibyo byatuma uramba njye rero ni uko nguko mbifata ikindi ni ukwimenya kwiyakira ntabwo nzumva yuko urumva ngiye mfite inshingano zitandukanye mfite umuntu ndeberera mfite umuntu mfata nk'intangarugero urumva rero hari ibintu bimwe nshobora kwigomwa
kugira ngo mbashe kugera kuri rwa rugero umwana nkeneyeho society nkeneyeho ntago nzavuga ngo ndaririra kuba ntabasha gusohoka ngo njye muri boîte nishimishe ngeze mu gitondo kuko nabwo ari njyewe ntago ari cyo kigero cyanjye ngomba kumenya nkamenya imyaka yanjye nkamenya ubuzima bwanjye nkamenye ko nta backup mfite ubwo rero niwe umuntu yishimishije ngo mvuge ngo mbonye umukobwa kanaka ni mugenzi wanjye twariganye kuko agenda muri Range Rover ngo mvuge ngo nanjye kubera iki ngo nshake Range Rover ngo numve yuko ngomba guhita nyigera ngomba kubanza nkamenya none se yageze wate wenda afite famiye yishoboye afite ababyeyi bayimuhaye afite se yagize amahirwe abona akazi kinjiza cyane abasha kuyigurira ntago nzasimbuka etape ngo mvuge ngo ngiye kuba ubuzima bw'uriya muntu kandi ntariwe kwimenya nabyo rero biri mu bituma umuntu abasha guhangana n'intambara zitandukanye ziri muri sosiyete ngembo mvuga muri rusange ko ubuzima ni intambara ariko nagoroje ko ubuzima ari bwiza ubuzima ni bwiza ni ntambara umuntu agomba kurwana ariko kandi ukayirwana wumva ko ugomba buri gihe kuyitsinda Jenny tugana ku musozo tugire nka vision cyangwa se icyerekezo gikomeye ufite kugeza ubu ngubu nyuma yuko nyine haraho umaze kugera hari byinshi wanyuzemo watambutse se wahanganye nabyo ukabitsinda ubu ngubu noneho amaso ya Jenny yahanze hehe Icyo kibazo gisa naho cyaguteho gato ushobora kugira icyerekezo mu bintu runaka sinzi niba ari mu mishinga iri personnel muri karaoke mu itangazamakuru hari muri biriya by'ikiganiro ndi gutegura nibaza ko ari ikiganiro nzakora kugera igihe runaka cya kera wenda rye nzagera ngategura n'abandi bashobora kuzagenda bansimbura no muri karaoke nuko ngenda nigisha abantu kugira ngo nabo babashe kwitunga ariko buriya bibari n'uburyo bwiza bwo kwicungura kuko ndamutse ngize intege nke runaka ahantu wenda nari gukorera ntago byangora kubona unsimbura nibaza ko hari igihe kizagera noneho ntagifite za mbaraga zo kuba nabasha kuririmba ariko nkaba nabasha gukocinga abantu nkavuga ni namwe mugende mukore muririmbe mushimisha abantu za skills mfite kugira ngo ne kuzazipfana nkavuga ni ndagenda nzikomunika ku bantu gusa numva nina vision nagize kuva ndi natangira kwinjira mu mwuga w'ibijyanye no kuririmba numva nzagira ahantu hanjye ntabwo navuga ko ari forme y'akabari ni nka forme ya cine nk'inzu y'umuziki iri nka forme ya cine ahantu umuntu ashobora kuza agakorera imyitozo kuko mbona mu muziki nyarwanda muri rusange ari abahanzi ari n'abaririmbyi basanzwe bagira ikibazo cyo kubura aho bitoreza usanga abantu bagiye batera imbere ari babandi baririmbye muri korari ariko ntabwo muri korari ariho usanga inshuro nyinshi umuntu ajya muri korari kugira ngo abashe kubona aho yitoreza ntabwo ariko byakagombye kumera yakagombye kugira ahantu hari ibikoresho niba ari arusha kwitoza kuririmba karaoke akabona karaoke machine ishobora kumufasha kuko hari machine zitanga n'amanota akavuga ati naririmbye neza cyangwa naririmbye nabi nanjye nkaba mpari nshobora kumwasista nkavuga na ahangaha bigenze gutya numva ari muri urwo rwego ariko noneho n'abantu bakeneye ibitaramo bya nyabyo kandi bifatika kandi buri munsi bakaba bashobora kubibona numva ariyo vision mfite kuzagira aho hantu ntago nzi ngo ni ryari kuko ni umushinga munini kandi unahenze ntago nzigiye nzabonera amafaranga yo kuba nabasha kubitunganya ariko numva ibyo bintu rwose nifuza kuzapfa mbigezeho hanyuma rero Jenny tugushimire twagiranye ikiganiro kirekire ariko cyiza cyane nkeka ko abantu bari bugikurikire bari bugira ibintu bavanamo byinshi nanjye hari byo nungukiyemo nitwongera kugukenera uzatwitabe murakoze cyane kuri murakoze burya nyine itangazamakuru niba ariko nanjye ndikora umunyamakuru ni umuntu nubaha cyane nkunda umva igihe cyose wampamagara nkora ibishoboka byose kugira ngo nkubonere umwanya kuko nzi impact bigira ku bantu kandi burya umuntu ubayeho adafitiye abandi akamaro ntacyo aba amaze murakoze cyane rero ndabashimiye namwe